amaye bisobanuro bishya by'ubuzima abantu bakuze barimo bazamuka kimwe mu byo bagomba guhura nabyo byitwa urukundo tuzabigarukaho ari ikintu twari dutinzeho turimo tuvugaho n'ibyo kurya bikomeye byitwa gukiranuka aho gukiranuka guhinduka ubwoko bw'indyo kwiye kurya. Alright, so nanone tukumvikanisha ntabwo mu by'ukuri nasobanuye ibyo gukiranuka byose ntabwo pe twabijyamo tukazenguruka ahantu hose kwari ugushaka gusa kwerekana aho bikeya mu bihamya ko gukiranuka ari ibyo kurya bikomeye. Naho gukiranuka icyambere nari nerekanye ko ari kamere y'Imana mu by'ukuri iyo uwo muntu abifite ubuko imikorere y'Imana ibiri muri uwo muntu igendera muri wowe kandi ibyo bivuze ngo so uri kubikora ni Imana ubwayo iri kubikorera muri wowe n'icyo kintu so si wowe niyo ibikorera muri wowe. So gukiranuka abantu ntabwo bakumenye ngo bakwakire nk'umuntu ngo gukiranuka ni umuntu kwakira gukiranuka ni umuntu hano niko Yesu Kristo ngo yaduhindukiye gukiranuka kuva ku Mana bakone ba mbere 1:50. So niba yaraduhindukiye gukiranuka kuva ku Mana ubwo gukiranuka ni uwo Yesu Kristo nicyo yaduhindukiye cyo. Okay, ariko muri rusange abantu bazi gukiranuka ku buryo bubiri mu gitabo cy'aba Roma batubihira mu gice cya gatatu umurongo wa 21 bakatubwira ngo ariko nono hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko. So hari gukiranuka kwahishuwe ubwo niba hari gukiranuka kwahishuwe ubwo hari ukundi kwari gusanzwe guharira yego guheshwa n'iki n'amategeko nano ngo hari ukundi kudaheshwa n'amategeko. So hari gukiranuka guheshwa n'amategeko no gukiranuka kudaheshwa n'amategeko. So hari gukiranuka ku buryo bubiri uguturuka mu mategeko nanone kwagereranywa n'uko abantu uguturuka ku Mana kwagere niko kw'Imana. Okay, saravuga ngo nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamye. So amategeko n'ibyahanuwe byose byahamyaga ibyuko gukiranuka gukomeye kwari kuzaza. So amategeko ari kuvuga ati reka da hari ukundi gukiranuka kuzaza kuturenzeho ibyahanuwe byanuraga uko gukiranuka kubirenzeho uko gukiranuka n'umuntu ni Yesu Kristo. Murongo 22 haravuga ngo ni niko gukiranuka kw'Imana bizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari nta tandukaniro. So nuvuga ngo bose baheshwa uko gukiranuka nuvuga ngo gukiranuka ufite ni kumwe n'uko mfite nuvuga ngo ntitwarutanwa mu gukiranuka. Gukiranuka kwawe niko gukira no gukiranuka kwanjye bigendeye mu by'abantu mwarutanwa ariko gukiranuka kuva ku Mana ko ni kumwe kuri ku rwego rumwe nuvuga ngo njyewe gukiranuka mpabwa n'uko uhabwa ni bimwe. So twese dufite gukiranuka kumwe kuko gukiranuka ari Kristo Yesu waduhindukiye uko gukiranuka. Okay, hari ibintu byinshi rero dukwiye kumenya kuri uko gukiranuka kuko nibyo kurya bikomeye nanone niyo mpamvu mfasha akanya gusa kubisobanuraho gake kuko ibi rwose byaba ingisho ndende y'uburyo gukiranuka kutamenywe kandi ibyo bikaba byarashyize abantu mu bibazo byinshi cyane. Cya mbere bumva badakwiriye, icya kabiri hari ibintu badashobora gukora badafite ibyiringiro mu gukiranuka kw'Imana kuri muri bo.
So wamaze kwimanura ubundi hari ibintu muri psychology mu bigi by'imitekerereze buri umuntu yakwangije mu bitekereza abakubashije iyo umuntu yabashe kugukubita mu bitekereza akakumanura abakubashije akubona iyo abashije kukumanura mu bitekereza akakubasha ndavuze ngo abakubashije kubera ko ahantu honyine ashobora kukumvisha iyo maze kwemeranya n'ibyo bintu ko ari uko bimeze n'uko bikomerera n'iyo mu bitekerezo byawe hataje mu gukiranuka naho hahora rero ingorane ebyiri mu bakristo mu bizera so hari igihe batekereza ko bari kuba abanyabwenge kandi babaye abaswa none hari naho basabwa kuba abaswa kugira ngo babe abanyabwenge byose barabivanga okay reka mbizane gutyo urugero kubera ko kugukiranuka ngiye kwereka aho kubera ibyo kurya bikomeye kubera ko kugukiranuka kudashingiye ku byo umuntu akora ntibivuze ngo ushaka kugukiranuka abanza akaguhishurirwa kubera ko 21 ngo ariko none ari wowe gukiranuka kw'Imana kwahishuwe so now reka tubanze tuguma muri abo benshi ntibazi n'ijambo guhishurirwa ijambo guhishurirwa ryitwa apocalypse bisobanura kwaru kwa maso yawe akorwaho inyegamika ava ku maso ukabona ibintu byari biharutabonaga so gukiranuka kuva ku mana baraguhishurirwa ntabwo bakugura nta feza n'izahabu yabiguhesha uraguhishurirwa kandi ko waguhawe kuko Kristo Yesu atapfuye ejo cyangwa ejo bundi atapfuye umunsi kandi atazapfa ubwo yapfuye hashize igihe so kubw'ibyo niba hashize igihe ibyo yapfiriye yabishyize ahagaragara ahubwo nuko utarubiye noneho iyo umuntu amaze guhishurirwa kugukiranuka atahura kuko gukiranuka kudashingiye mu byakora ahubwo ko gushingiye mu byi mu mana bwayo ibyo yakoze byire gukora n'ibyo zakomeza gukora ukibona si imana rero ihora ariyo kwizera kandi irakiranuka kubera ukwiteye ni kamere yayo ariko none icyo ushaka kwerekana iki ntabwo uko gukiranuka iyo guhishure bivuga ngo anahishure yuko nahishure gukiranuka gukiranuka se ko ugwihishuriwe ubumwe nako aha nicyo gituma mbako niyo bambere bari batubwiye ngo yaduhindukiye uko gukiranuka kuza kugatangira gukorera muri wowe reka ubona now reka mbikwereke mu ba Filipi igice cya gatatu umurongo wa cyenda gatatu icyenda gatatu icyenda yakwereka abafilipi gatatu icyenda aravuga ngo kandi mboneke ko ndi muri we ntafite uri kubona iki kintu kandi mboneke ko ndi muri we ntafite Surabona iyo waje muri Yesu now that waje muri Kristo birabujijwa rero niyo navuze ngo aha ni ukwiye kubera umuswa ariko kanabo munyabwenge urumva ibyo bintu byombi mfashe ndagufasha kubyumva hano iyo uri muri Kristo Yesu ukabushaka kuzana gukiranuka kwawe ayo niyo mahano ashoboka muri Kristo Yesu ayo ni nayo mahano ya mbere ababizera ntabwo bigeze bemera gukiranuka kwaturutse ku Mana kuki bakomeje kuba impinja aho kwemera gukiranuka kwabahawe nk'impano barakwanze baguma bashaka ko baba muri Kristo bafite mu gihe batubwira Pawulo atubwira ati reka nanjye nuko nari imeze naruyinyanga mugayo kubya amategeko gerageza kuyubahiriza amanywa n'ijoro ariko hano nanone ntago ariko tubwira ngo twigumure sanaga ariko urwanya amategeko yari kwereka icyiza kirushijeho uko abantu bajya babyitiranya reka nkwereke icyo ari kuvuga kubahiriza amategeko ntibikugira intungane ibyo bivuga ngo uri umuntu wabashije kubahiriza amategeko akadomo iki Imana yitwa kugirwa intungane nuko iyo ubwayo ifata kamere yayo ikayigusangiza uko niko kugirwa intungane niko kugirwa umukiranutsi ibyo bintu urabyumvisha ko bitandukanye uri umuntu wubahirije amategeko runaka ubwo nyine uzaguma uri umuntu wabashije kubahiriza amategeko
ariko ikimana yitukiranuka umukiranutsi nuwo yafashe kamere yayo kuko Imana niyo yonyine ikiranuka ikayimusangiza ikayimuha iyimusangije niwe witwa umukiranutsi ibyo rero bivuga ngo ntabwo yirata ibyo yakoze ahubwo aramye Imana kanarata Imana kanirata Kristo kuko ari we wamuhaye wamuhindukiye wamuhaye icyo kinatari kugura ifeza n'izahabu kuko ni kigurwa kubera agaciro kacyo turacyavuga ku byo kurya bikomeye gukiranuka rega aha niho bipfira ibyara nahapfiriye binanahazingiye kuko benshi ntibabimenye you see nuno hari n'abagerageza kubivuga ariko ugasanga barabeshya barabeshyera ba look ubutumwa bwiza buduhishurira ugukiranuka kuva ku mana ubutumwa butari ubutumwa bwiza bwerekana cyangwa bwigisha abantu gukiranuka guturuka muri bo Imana itarimo urumva aho bitandukaniye ubwo muri macyo ubutumwa bwiza nibwo buhishura Imana ubutumwa butari ubutumwa bwiza bushaka kugaragaza umuntu kandi bumutandukanije n'Imana mujye ubutumwa bwiza bwo guhishurira Imana kandi bukaguhuza n'Imana uri kumva icyo kintu ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye kandi dukwiye natwe gutandukanye Paul avuze iki ngo kandi none mboneke ko ndi muri we ntafite so niba ugiye kuboneka kuri muri we ntugomba kugira ntafite iki gukiranuka ukuhe kwanje urabona ibibujijwe ni ukuba muri Kristo ufite gukiranuka kwawe aha birabujijwe 100% nyamara nibyo abantu birirwa babashishikariza ibyo rero bizatuma mukomeza kuba impinja ha rero niho ukwiye kubera umunyabwenge ku rundi ruhande ukaba umuswa ko logique nta irimo hano logique ni kuvuga ubusanzwe ku ibintu byakumvikanye ruvuga ngo kamem ngomba kugira gukiranuka ngomba ni uri kumva se ntubyumva iyo ni logique ya hano niba ushaka ubwenge bw'Imana oroha ni nacyo cyitwa guca bugufi ni ukwemera isekezo cy'Imana hejuru y'icyawe no kuvuga icyawe ugicisha bugufi imbere y'Imana nicyo bita guca bugufi so kugenda wunamye kandi mboneke ko ndi muri we ntafite ntafite z'abantu benshi bashaka kuba bari muri we ariko bafite so hano baravuga ngo ndi muri we ntafite gukiranuka kwanjye ubwo ndavuze ngo bafite gukiranuka kwabo bafite imbaraga zabo bafite imitekerereze yabo baraje baguma aribo uri kumva icyo kintu mujyana tuvuga ngo no kandi mureke ko ndi muri we ntafite gukiranuka kuva ku mategeko kuva ku mategeko na nibyo guhungwa hungira kure gukiranuka kuva ku mategeko ahubwo mfite urumva ntafite ahubwo mfite noneho mfite iki mfite ukuzanwa ukuzanwa ubwo iki ni igisimburo gukiranuka so mfite gukiranuka kuzanwa no kwizera Kristo ariko gukiranuka kuva ku mana kuva ku mana sinzi niba ureba ari tankazo hagati noneho iyo gukiranuka kwanje no gukiranuka kuva ku mana saravuga ati nshaka kuboneka ndi muri we nafite gukiranuka kwanje ntafite so ikibujijwe kugira ni gukiranuka kwawe n'ugukiranuka birabujijwe kukugira icyo wemerewe kugira muri we n'ugukiranuka kuva ku mana sinzi niba wumva ijambo kuva ku mana bitandukanye no kuva kuri je aha rero niho ribera ijambo nibyo kurya bikomeye nyamara kandi byari byoroshye none niba uri kunyumva turi kumva ko byumvikana niba ushoboye kubyumva kuko niba utabyumva ubwo nicyo kikwereka ko wakomeje kuba uruhinja kuko kumva kwawe kuragoranye uhite wibona ni wowe wa wundi wumva bunyamasyo mu gihe uwumva mu byukuri akumva kwiri uko akwiriye kumva ahita bitabura kuvuga ariko birumvikana wowe nureba niba ubyumvishije Imana ishimwe iyo niyo ntego ariko niba utabyumvishe birushaho kukwereka kuki umwanditsi yavugaga ngo uhereye igihe bigiye na nubu baracyaramizwa nibashaka ibyo kurya bikomeye ari ryo jambo ryo gukiranuka shalom shalom amagambo fite yabisobanura neza rero